Binezo. Subscribe. Ibi ngibi nibyo bizatuma ubikuza, no kuvuga ngo ibya hano nubikora ukabikora neza, ibyahana byuka ukabikora neza, nibyaho ukabikora neza, nibyaho ukabikora neza, uzabikuza nta kabuza. Icyitonderwa, umuntu utarakoze izi task ntago azabikuza. Hano handitse task, hakande uhita ubireba neza. Niba wowe aha hose havivuye ututukaba tuvivuye, menya ngo uzabikuza nta n'ikintu kizabikubuza. Niba hatavivuye ututuntu hakaba hari ututavivuye, ntago uzigera ubikuza. Twose dukore neza tuvivurwe kugira ngo uzabikuze. Doruko ubikorwa kurikira. Binezo. Subscribe. Ndabasuhuje nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo. Iyi ni telefone mfite mu biganza byanjye. Ibiganiro byacu byibanda kuri cryptocurrency, ariko cyane cyane ku nzira izo arizo zose wakoreramo amafaranga kuri internet ukoresheje telefone yawe. Kano kanya rero haba ngiye kongera nkakubwira kuri ya mining yatanzwe na Avive ni ya yindi bita Mozo. Mining ya Mozo rero yatanzwe na Avive. Ndaza kwikurikira hano kuri WhatsApp group Abadumezo Community, kubera ko niho nari nayohereje. Hano rero bigusaba kubika link, iyo link ukajya uyikandaho. Ngiye yongeye kwikandaho nyisanga hano muri WhatsApp group Abadumezo Community. Nawe ushatse wajya uyikandaho yikuye muri group cyangwa yikuyemo ahandi. Avive wibuke ko rero yatanzwe coin, kandi iyi coin ikaba miningirwa muri Telegram. Nibutse abantu badafite Telegram ko bajya kuyifungura, create Telegram. Telegram ni nka WhatsApp, ibyo WhatsApp ikora Telegram ikora byiza kuyirusha. Yes, hano rero tujye kwita twinjira muri mining, hanyuma nkwereke uko wa connecta wallet, uko washyiraho wallet, tuzabikurizaho uko watumira abantu kushake sitegeko, hanyuma n'utundi tuntu twatwo twose wemerewe gukora kugira ngo uzabashe kubikuza. Dore ibyo wakora kugira ngo ubashe kubikuza. Binezo. Subscribe. Turatangirana no gutanga wallet yacu tuzabikurizaho how to connect wallet. Uko bakonekta wallet rero ni uku nguku, kanda kuri iyo link ubundi ubanze ugere imbere aho bamayiningira. Wibuke ukemera kugera imbere aho bamayiningira ukanda start kabaraka kantu ushyiraho slash, iyo bitajeho warangiza ukandikira ijambo slash start ya slash start. Start rero iyo umaze kwikandaho bakugeza hangaha bakakwereka ngo play ya now. Iyo ukritse kuri play now n'ubundi tuhita tugeramo imbere. Ubwo ndimo ndabwira abantu babibonye bwa mbere bitewe na network yawe birihuta cyane. Hanyuma rero hano baguha amakoyini ijana ubugomba kuya creaminga yose akavaho akava mu nzira. Buruko ashize amasahane baguhereza amakoyini ijana, buri nyuma y'amasahane baguha amakoyini ijana ukaza kuya creaminga. Ubwitabonye umwanya ugaruka kuya creaminga wabonye umwanya, ariko ijana ntajya arenga ku masahane. Gutangira kuya creaminga cyangwa se icyo twita kumayininga ni uku nguku. Kumayininga ukanda hano hagati, wamara kwakanda ubwo ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu, ugakanda zira nshuro zose ziba ari inshuro igihumbi. Hano rero uhakanda inshuro igihumbi utapinga cyangwa se ukandaho cyane inshuro igihumbi. Inshuro igihumbi iyo zirangiye rero nibwo uhituza ugakanda ngo ni cremu. Iyo umaze gukora cremu yose ahita avaho ugasigarana inshuro zero ahangaha, ubwo ngubwo byose biba byarangiye. Izi inshuro igihumbi rero uzikandaho kugira ngo ibi byanditseho tap left bive mu nzira. Icyo ngicyo nicyo cya mbere, uko niko ba mininga. Hanyuma rero gutanga wallet ni gute? Mbere yuko ngira icyo nkwereka rero, reka nkwibutse ko izi task zose tugiye kuzikora hano turahakora, aha tuhakore nahangaha tuhakore, ubundi ubuhagaze bwuma kugira ngo ibi bintu byose bizagende neza, ari ukubikura akakugeraho ari uko wamayininze ijana ku ijana byakozwe neza. Ni ukuvuga ngo iyo aka kantu cyangwa se aka kantu k'umukara kari hano kuri ani biba ari ukumayininga, kuko kari hano kuri ani biba ari ukumayininga. Kumayininga nakubwiye ko ari ugukanda hano hagati inshuro igihumbi buri masaha ane iyo ubifitiye umwanya ariko. Hanyuma wamara gukanda inshuro igihumbi buri masaha ane bahita baguhereza amakoyini ahwanye n'igihumbi. Kuyakira ugakanda hano handitse cream. Wamara kuhakanda nk'uko mbikoze bakata kugira ngo wakiriye ama pointi igihumbi. Nge nari nayakanze 999 ubwo niyo nari nsigaranye kuko nari nabikanze. Ibyo bikaba birarangiye. Hanyuma aha ngaha hakaba hararangiye. Icyo ni icyambere. Reka noneho tuze twerekane ibiri hano kuri task. Ibi biri kuri task rero byose ubugomba kubikora. Ibi byose nibyo ugomba gukora ubushize nabi babwiye inje kubikwereka kano kanya. Task zikorwa gute kugira ngo tube duhagaze bwuma tuzabikure tuzabe dukurikirana amakuru ijana ku ijana. Dore ko task zikorwa. Binezo. Subscribe. Reka dutangire kuri aka ngaka kanditse ngo from Mozo XYZ. Ni ukunguku niko urubuga rwabo rwitwa kuri X cyangwa se kuri Twitter. Tugiye kuba following abahita baduha ama point igihumbi. Turakandaho hano hejuru, numara kwakandaho utegereze bahite bakubwira ngo go. Iyi go bakubwiye iyo uyikanzeho bahita babikaraga bakakujyana kuri Twitter bakakubwira ngo jya kuba following. Kuba following rero itukanda ngaha handitse follow, wamara gukanda ngaha handitse follow ukabura followinze. Yes, ugaba ufollowinze Mozo. Iyo task ya mbere ibirarangiye. Iyo ufollowinze Mozo ukunguku
ahangaha niho haba notification ushatse zose urazifungura bakajya bazikoherereza cyangwa sukazireka upfa kuba wakanze uhanitse following ubundi uhita utera back ugasubira inyuma ahandi twatangiriye iyo usubira inyuma gusubira inyuma nyine aho bamayiningira ngo ni back wamaze kuba following iyo kanze check iyo byakunze ufite network ugakanda check baracheckinga bakata bavivura aka kantu ka mbere urabona ko hambere bavivuye bivuze ngo twamaze kuba following icyo turagikoze subscribe our new channel ahangaha ha kabiri niho tugeze tujye gusubscribinga new channel yabo yes ubwo naho nitubikora neza baravivura reka tuhakande nkanzeho ndategereje go ubu tugende tuba subscribing nkanze go ubwo iyo kanze go ubugiye kuba subscribinga iyo ukanze go cano baba kubwira ni telegram channel yabo ariyo yingiye cyukora no gukora hanga handitse join iyi join rero niyo bita subscribe muri telegram iyo ukoze kuri join nabirangiye nabikozeho rimwe ubwo byarangiye ahubwo ndasubira inyuma njye gukora check isubira inyuma sorry ndasubira inyuma njye gukora check basensubira inyuma iyo uteye baka wituze hano munsi ugakora check bagahita baguhiza point igihumbi nkanze hano handitse check uretseho gato ndakanze check alright naho urabona ko bahavive maze kuvivurwa utuntu tubiri bivuze ngo maze gukora bibiri ndaza nahangaha our community ngiye gusubscribinga community yabo ndakanda go reka twihute cyane kuko mumaze kuyibona nimara gukanda go ndahita nkora kuri join nimara gukora kuri joining ni ya telegram ugikora kuri join ubwo ngubwo nabyo biba bibaye ndasubira inyuma ntere baka ubundi nkore check nimara gukora iyi check ndategereza akanya gato naho barahita bavivura ndahita nzanga handitse invite three friends aha kutumira abashuti batatu nibura aha ntaribi ndaza hano handitse go nimara kuzanga handitse go ndategereza akanya gato ndakora copy iyi invitation link hanyuma nimara gukora ino invitation link ndayikorera copy nindangiza mpite njye gutumira abashuti batatu ubwo kubera yuko ngiye ntumira abashuti nkoresheje iyi ngiyi abadumezo wa WhatsApp community ubwo ndahita nzamemo nandikamo mbabwire ngo join new sorry join new mayiningi iri kubera kuri telegram yatanzwe na Avive yatanzwe na Avive ubundi mitembahereza link wibuke iyo ukanze kwibi kukohereza urabona ko ndabatumiye ubwo ngubwo nawe yingi yoherereza mu magroupe menshi cyane yoherereza mu magroupe yose numara kuyoherereza mu magroupe menshi cyane message ya ka link gusa wakohereza link wababwira ngo bajoininge ibyo ngibyo nibikureba urakora icyo ushaka numara gutumira batatu tayari ubwo ngubwo ngiye batatu baba bamaze kugeraho numara gutumira batatu urasubira inyuma urakora back urakora back uza hangaha handitse ibavivuye invite three friends wa kandi kuri three friends basubiye inyuma yes bahita bakubwira kubera ko go kuko bamaze kujya yo nyine wabatumiye cyangwa se ohereje link nyuma y'iminota runaka we wabatumiye wenda nka nyuma y'isaha cyangwa nyuma y'umunsi bitewe nuko abantu batatu igihuri bubabonere uretse uzikore check nukora check bahita bavivura bahita bakwereka ngo aha twahavive naha turavivura naha turavivura naha turavivura ngano notanga wallet address yawe uzabikurizaho tujye gukora link yuwa wallet kanda kuri link yuwa wallet cunga neza hano cunga neza subscribe link yuwa wallet how to link yuwa wallet itukandaho cunge neza numara gukanda utegereza akanya gatoya itukora go ubwo tujye kuri linkinga wallet numara gukirikaho go urategereza urabona ko bahita bakubwira ngo hano munsi hari ama ibintu byinshi wahitamo ibyo byose byirengagize ukore open wallet in telegram fungura inshyashya kuri telegram tujye gufungura wallet in telegram urakandaho utegereza akanya gato numara gutegereza akanya gato ureye urasoma ibi byose bya terms of use numara kubisoma wemere amategeko n'amabwiriza ngenda yemeye nubwo ntabisomye hanyuma numara kwemera amategeko n'amabwiriza ubwo ibirimo nubwo nibyo wemeshe uhita ukanda continue uravivura aka kantu ubundi ukande continue numara gukanda continue bagucreate ingira wallet kuri telegram urabona ko iki kintu ni iki wallet isimbo ya wallet ngira ngo mumaze kuyimenyera ubwo biri kwikaraga yes hanyuma bari kukubwira ngo existing wallet se ari usanganwe niba hari usanganwe niyo uri bukoreshe niba ariko uri mushyashya warasoma utu tugambo twa hano banditse n'ibiki n'ibiki byose ubundi numara kudusoma wallet ukanda hanga handitse ngo exploring tone utegereza akanya gato start exploring tone hanyuma bahita bakubwira ngo na backup with
email cyangwa se nibindi byose bimwe byo gukuretinga wallet urahitamo hano hejuru cyangwa se hano kuri manuel urahitamo icyo ushaka hano uri guhitamo icyo ushaka isemo manuel ngiyewe igiti cyanjye nawe nushaka urahitamo manuel cyangwa uhitamo email bahita baguhereza za passphrase passphrase rero bampaye nge ndimo ndazireba hanyuma rero niba ndi kuzireba ndeta nkanda hano handitse continue bampereje your secret phrase yes n'amagambo 28 hanyuma uhita uyabona n'amaso yawe aya ngaya uyandika nk'ahantu ku gapapuro kuko mukanya baraba bagiye kuyakubaza ewe urayandika nko ku gapapuro kugira ngo mukanya bayakubaze cyangwa se uyafotoze indi telefone nongeye kukwibutsa ko umuntu waha aya magambo yose wareti yawe wawe yimuhaye yayitwarira burundu hanyuma numara kuyandika ahantu ku gapapuro kuko mukanya bagiye kuyakubaza uraza kwitukanda continue numara gukanda continue bahita bakubwira ngo subscribe test time ubwo bagiye kugutestinga ngo barebe nyine ko ibyo wakoze ari ukuri munsi bakandika bati rates check that you wrote them down correctly reka turebe niba byanditse neza please enter the word 1 4 and 8 wowe andika amagambo iribanza iri ku mwanya wa 4 n'iri ku mwanya wa 8 yes numara kubyandika iribanza iri ku mwanya wa 4 no ku wa 8 ure tukanda kuri next wowe byandikemo reka ngiye byandike hanyuma rero ayo magambo no yandikamo neza barahita bakubwira ngo what was successfully backed up ni kuvuga ngo wallet kuyikreatinga byakunze you can find your secret recovery phase in wallet settings uramutse ugiye muri wallet settings za recovery phase za zindi wabitse wanditse ahantu wanazisangamo hanyuma ukata ukanda view tone space gakanda kuri view tone space hanyuma bagahita bakubwira ngo connect wallet noneho ya wallet yiconnecting bakakwereka wallet yawe yariyo yuko iherwa na biri ya ibintu hanya hari ya iherwa ubwo ni yange itangizwa na UQ iherwa na I80 ukahita ukanda hano kuri connect wallet kujya byo connecting bakakwereka noneho na wallet yawe wallet Mozo tujye kuyiconnectinga na wallet ya Dumezo ukahita ukanda hano handitse ngo connect wallet wamara gukonnectinga wallet bakakubwira ngo Mozo AI nibindi byabaye connected hanyuma noneho umaze kubiconnectinga ukatukanda anga handitse ngo check Dumezo subscribe iyo ukritse ahangaha rero kuri wallet yawe nuko nayo mbikubwiye ubundi tuza ugakora kuri check yes wamara gukanda kuri check rero bakata kugira ngo tegezeho gatoya okay did you not complete the task please complete them before claiming your reward bivuze ngo ntago twabikoze neza ahubwo tubanze tubikore neza link your wallet ntago twabikoze neza kuko ntago niba twanabikoze neza ntiberakunda turategeza akanya gatoya yes ahangaha nicyo baba kubwiye reka rero twongere dukore link your wallet neza niba byanze rwana nabyo bikoreke neza link your wallet ikoreke neza niba byakunze utegerezeho akanya gato check iyo rero bavivuye ahangaha nabirangiye noneho niba hangaha batinze kuhavivura cyangwa ukabona bari kukugora dore uko byakemuka kugira ngo bahavivure cunga neza nyaboneka niba habyakugoye cyangwa se bikaba byatinze kuvivurwa dore uko bahavivura niba byakugoye kuko benshi ndabizi birabagora uraza hano muri profile numara kuza hano muri profile niba byakugoye abenshi birabagora numara kuza muri profile uraza kubona ahangaha handitse wallet yawe ko ari ahangaha urahita uhakora numara kuhakora rimwe gusa utegereze ubundi numara kuhakora ukore disconnect yivaneho numara gukora kuri disconnect ubwira bivuyeho hanyuma urasubira hahandi muri task hano uraza gusanga hakivivutse ariko niba byakugoye ubwo hano ntago iri connect ituri refresh inze wasanga itariho ahangaha kuyiconnectingaho niba byari byakugoye urongera hakande numara kwakanda bakubwire ngo connect uza ahangaha ka kabiri ubisubiremo ubundi noneho bareta bacekinga bahita bayibona byoroshye kuko urabumaze kuyifungura bitiyikoraho rimwe gusa numara kwikoraho rimwe gusa bireta bikunda bahita bakubwira ngo birakunze banavivure iki ngiki rero nicyo kita kikubwira ngo birakunze ibya wallet Dumezo subscribe
twakomeje kugira ngo byose birangirire rimwe, cunga neza, ukurikire neza. Ahangaha twakweretse uko bamayininga, hano tumaze kukwereka uko bakompletinga task. Ahangaha ntihagutera ubwoba, friends nuko batumira abantu, ukora hano harize invite, wamara gukandongaho invite, ubundi ugatumira abantu. Harimo level ebyiri, iya mbere ndetse n'iya kabiri, kandi hose batanga amariwadi. Ibyo sindi bubivuge cyane kuko n'ubundi gutumira n'ubushake ntago ari itegeko. Ikindi ndi buvugeho aha bivuyemo ariko reka nongere nkandeho bisubiremo urategeza network azize yes. Ikindi ndi buvuga hangaha mu gutumira abantu ni ntacyo, nuko batumira nyine. Reka twikomereza hangaha handitse profile. Profile rero cunga neza kuri profile. Kuri profile baguhereza utu tuntu bari kukwereka hangaha handitse Mozo ID. Ubu ngubu yingi ni UID cyangwa se user ID. User ID iyo ukanze ara hejuru handitse kara kamenyetso ushatse ubisibamo ugashyamo nickname yawe, ibya Mozo byose bikavamo. Yes, nickname Dumezo, ubundi ugakanda submit ugategereza akanya gatoya, urabona ko ibira bigambo bya Mozo byavuyemo, ahubwo yiswe iyanjye ya Dumezo. Ahangaha rero iyo umaze kuba wakwita iriya boti wayise amazina yawe, aya ngaya bahita bakwereka nayo ufiteho, aba ni abantu watumiye, aba ngaba nabo abo watumiye batumiye. Hanyuma hano handitse data hub, harimo ibintu byinshi ndaje tukivugaho bwa nyuma kuri data hub. Hanyuma noneho agakurikiyeho ni wallet yawe washyizemo, na ahangaha ushatse urayihindura cyangwa se ukayikuramo. Hanyuma hano bahita bakubwira ngo link your X account, ngo bi linkinge na X account. Ahangaha nibi bitegeko, nibwo tuzabikora kuko ubu ngubu batari kubidusaba nk'itegeko. Ntabyo nshaka kuvugaho, nge nkora ibintu by'ingenzi, icyemewe cyangwa se ikibanze gikorwa nibyo nerekana, ibisigaye byose ni ugutumwanya visiti Mozo website. Angaro gusura urubuga rwa Mozo nabwo nzabyerekana, n'insanga harimo amakuru y'ubwenge muri aka kanya, nta by'ubwenge ndabonamo byacitura. Hanyuma hano handitse data hub, reka tuhite tuhavugaho ari naho hanyuma video ikahita isoza. Ndavuga ikintu mu masegonda make cyane, nta n'umuntu turi bugiremo. Angaha muri data hub urabona ko harimo ibintu byinshi bitandukanye. Ibi bintu ntibizagutera ubwoba, uzabikora ari itegeko apana ubushake, kuko harimo ibintu byinshi cyane. Harimo gukontributinga, harimo kuri kureba ama record y'ibyakozwe, hanyuma na za contribution ibyo wagiye ukora. Hano harimo utuntu twinshi, utungutu nitwo nshaka ko nzavugaho ubutaho. Urabona ko hano hari Mezo subscribe, harimo ibintu byinshi bikorwa. Yes, ibikorwa ku itegeko nibyo nzagenda mvugaho, iby'ubushake bimwe na bimwe ngende mbisimbuka. Ikintu nakwibutsa rero nuko twebwe turi ku mayininga gusa. Ikintu tukwibutsa ku mayininga hahangaha ni ukugenda ukajya ukanda kuri iboti mu hagati, niko mayininga ikorwa. Tegezeho gatoya network ize, uraza ugakanda hano inshuro nyinshi, ziba ari inshuro igihumbi buri nyuma y'amasaha ane, ukanda hano inshuro igihumbi. Iyo udafite umwanya ubwo nyine nta mwanya uba ufite, urabireka. Wari kumwe na Dumezo, iyi yari telefone mfite mu biganza byanjye. Ibiganiro byacu bikabyibanda kuri cryptocurrency, ariko cyane cyane ku nziza zose wakora amafaranga kuri internete ukoresheje telefone yawe. Ciao ciao, wibuke gukora subscribe Dumezo subscribe.